Nyagasani Yesu nabane namwe. Nawe kandi muhorane. Amagambo mu ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Yohani. Muri icyo gihe Yesu agiye kuva kuri iyi si ngo asange se, abwira abigishwa be ati, ubu rero nsanze wantumye, none muri mwe ntawe umbaza atugiye he? Ubwo mbabwiye ibyo umutima wanyu wuzuye ishavu, ariko mbabwira ukuri, ngiye byabagirira akamaro, kuko ntagiye umuvugizi ntiyabazamo, ariko ningenda nzamuboherereza. Kandi namara kuza azereka ab'isi aho icyaha cyabo kiri, n'aho ubutungane buri, n'urubanza uko ruteye. Azabereka icyaha cyabo kuko batanyemeye, azabereka aho ubutungane buri kuko ngiye kwa Data, kandi mukaba mutakimbonye. Azabereka uko urubanza ruteye kuko umutware w'isi yaciriwe urubanza. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bagasingizwa Kristo. Komeje kuzirikana ivanjiri Yohani intumwa, twinjiza mabanga y'Imana igihe Yesu yiteguraga gusubira kwa se. Nyagasani Yesu yasubiye mu ijuru, yicaye iburyo bwa se, aho natwe yadutegereje, aho natwe yaduteguriye imyanya, tukaba dukomeza dusabwa gukomeza guharanira ubutungane kugira ngo tuzabane nawe iteka ryose. Ariko ni Emmanuel Imana turi kumwe, ari kumwe natwe, nawe ni umuvugizi wacu, ariko kandi yaduhaye Roho we, Roho Mutagatifu, nawe akaba ari umuvugizi wacu. Nta mpamvu rero yo kugira agahinda, kandi turi kumwe na Yesu Kristo, turi kumwe n'umukwe, twe tukaba abageni, nta mpamvu yo gushavura, turi kumwe na Roho Mutagatifu. Nta mpamvu yo guhangayika, kuko Roho Mutagatifu ari umuvugizi. Umuvugizi uturengera, kuko duhanganye n'isi. Akatubwiriza icyo kuvuga, n'igihe gikwiye cyo kukivuga, n'uburyo bwo kukivuga. N'urumuri, akatumurikira, aratumurikira, tukamenya icyaha, maze tugakurikira inzira y'ubutungane. Roho Mutagatifu rero natuyobore, nibwo koko tuzakora ibyo Imana ishaka, n'utubwiriza ibinyura Imana. Mu kuvuga kuri Roho Mutagatifu, tuzirikane n'ingabire yivugurwa muri Roho Mutagatifu, n'u Rwanda rwakiriye, bukaba turi muri yubire imyaka 50. Twagombye kuba twarahimbaje umwaka ushize, ariko izahimbazwa mu kwa gatandatu, ivugurwa muri Roho Mutagatifu mu Rwanda. Tuvuga ko ryahageze mu mwaka 1973, kandi rikaba ryareze imbuto nyinshi, zirimo uko kugaragara kw'ingabire, ingabire zitandukanye, nk'uko kongera gukunda Kiliziya, kuyikorera mu buryo butandukanye, ariko kandi no kugaragara kw'ingabire za Roho Mutagatifu mu buryo butandukanye. Turabizi aho dutuye mu paruwasi. Roho Mutagatifu ni wo utuyobora, ayobora abigishwa ba Nyagasani Yesu. Dukomeje kumva mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa, mu iyogezabutumwa rikorwa na Pawulo ndetse n'abo bari kumwe by'umwihariko Silasi, bakomeza kwamamaza inkuru nziza. Isomo twumvise uno munsi ni igihe babafunze bitewe n'uko Pawulo intumwa yirukanye Sekibi, yakoreshaga umukobwa akajya avuga ibizaba,
shebusha rero uwo mukobwa biramurakaza kuko yabikuragamo inyungu bituma rero Paulo na Silas bafungwa aho bari bafungiye ko umutagatifu Luka abitubwira mu gicuko bararimba basingiza Imana nuko ni mfungwa zindi zibatega amatwi muri icyo gisingizo cy'Imana habaho ko iminyororo yari iboshye imfungwa icikagurika umurinzi w'uburokore ahangayika ariko asobanuriwe na Paulo ko bose bahari nawe aravuga ati ngomba gukora iki yemera Imana Mungabire roho mutagatifu aduharimo izo zo gusingiza Imana zo gusenga tubasha kuvuga ngo data tuyobowe na roho mutagatifu gusingiza Imana ni ingabire ya roho mutagatifu gusingiza Imana nuko kurangamira ubuhangange bwayo ubwiza bwayo tukagendekereza kuyivuga uko iri duhereye ku byo yaduhishuriye abaho isengesho twavuga ko ritubangukira kugusaba twisabira dusabira abandi gushimira ariko tukanatera n'intambwe yo gusingiza kurata Imana y'ubwayo ko twihishuriye Imana nyir'ubutagatifu Imana rukundo umuremyi wacu atari guhera gusa ku byo idukorera ahubwo uko kuyirangamira y'ubwayo tukagerageza uko kuyirata kuyisingiza gusingiza Imana rero bituma turangamira ubwiza bwayo kandi bikatubohora kuri iyo minyururu ituziritse tuboshye tukagira ubwigenge bw'abana b'Imana gitangaza cyose nyagasani adukorera byo kugira ngo dukuremo kwemera no kugira ngo twemere ibyo twumvise rero nyuma yuko iminyororo icitse habaye igitangaza cyuko wari umurinzi w'uburoko nawe yakiriye ukwemera aravuga ati bategetsi banjye ngomba gukora iki kugira ngo nkire bati wemere nyagasani uzakira wowe n'urugo rwawe yigishwa ijambo ry'Imana nuko arabatizwa nicyo nyagasana dukorera impamvu nyagasana dukorera ibitangaza akaduha n'ibimenyetso no kugira ngo twemere abemera bakabatizwa nuko kugira ngo bakaronka ubugingo bw'iteka twahawe roho mutagatifu natuyobore natu dukomeze kwamamaza ijambo ry'Imana kandi tudusabe kugira ngo ababoshywe n'ibibazo bitandukanye barangamire Imana barangamire ubwiza bw'Imana ejo n'isi byose ikuzo ry'Imana twese dukomeze urugendo tugana Imana tuyobowe na roho mutagatifu dusabire abogeza inkuru nziza bagatotezwa kugira ngo bakomeze ubwo butwari komeze kuyoborwa na roho mutagatifu nabashywe n'ibibazo bitandukanye nyagasani ababohore babeho mu bwigenge bw'abana b'Imana nyagasani Yesu nabane namwe